Ni mu masaha y'umugoroba turi mu isantere izwi nka rompo iri mu mudugudu wa Vunga mu kagari ka Kigoma mu murenge wa Jarama mu karere ka Ngoma. Mu kabari gahari harumvikana urusaku. Muri ako kanya abagore babiri basohotse bafatanye mu ijosi, ari nako inkweto bakuyemo ngo barapfa umugabo, ariko Ingabire Diane wiyemerera ko ari indaya we yemeza ko bose bamufiteho uburenganzira. Bamwita Shizirungu Emmanuel, ni umugabo wanje ndamwemeje 100%. Uwo mugore ni uwa mbere bashakanye bafitanye abana babiri, ngendisha reke ariko ninjye agaciro bitewe nuko namusuzugura. Njyewe ndi indangamirwa, urasanga umugabo wawe mu kabari ukamwandagaza. Ushinzwe iki? Ushingiye kuki? Warasezeranye? Umugabo wanjye se namuzanye muziritse cyangwa yarizanye? Icyo yabuze ku mugore we nicyo yanasanga akaba cyabasa sukazi. Impamvu twese turindaya ari njyewe ntago nasezeranye na Shizirungu, ari uwo mugore niyasezeranye na Shizirungu. Twese ku mugabo wacu nta gaciro dufite. None ubu rero size ngizi pati ya pombe mazi yoti turi kumwe. Iki pati ya pombe mazi yoti turi kumwe. Njyewe na Shizirungu Emmanuel, umugore arahindukira, ahindukiye abona ninjye Kizigenza aka Muhata Urukundo James. Shizirungu Emmanuel nzara umuhata paka umugore we ahafi ni muhe Mukagera Nyabarongo nabyo byashoboka. Mukanisubiza Joseline nubwo atasezeranye n'uyu mugabo bari gupfa, ariko ngo niwe mugore mukuru babyaranye. We ngo ageze aha ku kabari yaraje kwaka umugabo amafaranga ye yari yaratwaye kugira ngo ahahire abana. Ababazwa no kubona umugabo nta bushake bwo kuyamuha afite, kandi agakomeza no gusengerera abayita indaya barimo ngo n'uyu uri kumusenyera. Hari umugore yashatse nyuma yanjye, amaze kumushaka ndavuga ni ibingibi ni ibibazo bimbayeho ndabyihanganira. Nyuma baza gutandukana, ntaye turongera turasubirana. Dusubiranye uwo mugore yaje muri karitsiye, amubonye ayora amafaranga yiwe aragenda arayanywera 28 yari afite. Njye mfite 20 narayabitse, ayo 28 arayayora aragenda birwa bayanywera ibyuma arashira. Mvuye kubagara ibigori nje nyinguye ndebye amafaranga nyone nabikaga ndayabura. Ndamubwira ati se ko wanoreye amafaranga kandi uziko buri muntu akora ibyiwe, buri muntu aba afite amafaranga ye, wanoreye amafaranga kubera icyo uzikayangera yo gutunga urugo. Ubwo nibwo mukanya manutse gucya ndavuga ati ubwo ari rapo reka njyane n'agasobane wenda ndamubona amena n'igihumbi nihahira. Abantu barimo hano mu kabari babyumvaga, ndamubwira ati se igihumbi njye guhahira abana. Arambwira ngo n'amafaranga nifitiye. Ubwo aragiye mu nzu akagomeza agura inzoga, nawe umujinya wakwica, agura inzoga ahereza zanda zizazinceza imbere. Nani nibwo ngize umujinya nabwo ndisoka tugere kuba amafaranga yanjye nuko turwanya nakunda. Ku rundi ruhande umugabo bombi bari gupfa ntiyigeze yemera kuvugana n'itangazamakuru. Twarinze tumara gutunganya iyi nkuru, ubuyobozi bw'umurenge wa Jarama ntacyo burayitangazaho. Hari abaturage bavuga ko bari gutungurwa n'imyitwarire ya bamwe mu bagabo bari gusenya ingo zabo bakita ku ndaya, kugeza naho abo baba basize mu ngo ngo baba bumva ko nta gaciro bafite, ntibanibuka uburenganzira bwabo babyaranye. Birababaje pe, mama w'umwana ajya gusaba amafaranga yo guhaha kubitwe ahinguye afite abana.